Tugiye kumwakira. Ubundi kera mu rugo baravugaga ati nimba batetse ibishyimbo, ibijumba, nako ni ibijumba, nimba batetse ibijumba, umuntu aba agomba kurya ikijumba cya buri gitondo gikonje, kiba cyahagaze, noneho ukagenda usubira abantu mu muhanda. Ubundi twagendaga turi gusura imisozi nuka kubi, ni imisozi twagenda dusura, urikumva? Noneho umuntu nyine mu rugo baba batetse impungure, akavuga ati: "Baba bana banjye, murigeze muzi ko aribyo bibatunze, mujye murye zino mpungure, nimurangiza mugere mu muhanda mujye guhinga." None n'ubushake bushaka gufata busuka mujye guhinga, bagahita bavuga ati: "Burasa rupfa ngo nubwo yariye ibijumba byinshi, nuko dusura umususurukunuka gutya." Bakibaza umususurukunuka gutya muri uru rugo, bikabacanga. Nanjye naravugaga ati: "Ariko nyine ni ibijumba mwangaburira, nanjye ngomba kubata imisuzi."